Kurasa Mandela cyangwa se Mandela ajya amuca inyuma nijoro akigira kuryamana n'umukozi wabo, maze uwo mugore abwira umukozi mu ibanga ati bugiye iwanyu umare iminsi itatu kandi ntugire undi muntu ubibwira hano utashye. Umukozi arataha. Ubwo nijoro Samandara n'umugore baryamye, Samandara abwira umugore we nk'uko bisanzwe ati reka mbe nigire muri sala kuba ndi umupira. Umugore aramubwira ati genda. Akimara kugenda umugore nawe ahita abyuka ajya muri cya cyumba cy'umukozi buhoro buhoro, akuramo imyenda yose, ubundi azimya itara aryama kuri cya gitanda cy'umukozi. Hashize akanya yumva Samandara arinjiye ahita aza ku gitanda, nta no kuzuyaza cyangwa kumubaza ijambo na rimwe, ahita atangira bararyamana. Arangije wa mugore ahita amubaza ati hano niho uba urimo kurebera umupira se? Maze wa mugabo wari umuzamu wabo aramusubiza ati mabuja munyihanganire, sinari nzi ko hari mwebwe.